Ni mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Muhima ahagana isa n'izi gitondo zo kuri uyu wa kane nibwo hazwi nko kwa Mutangana bamwe mu baturage basanzwe bakorera ubucuruzi bafasha umugabo witwa Fisi bivugwa ko yaroze mugenzi wabo witwa Ngirene Eri Defense nkuko basobanuraga uko byagenze uwo bita Musa n'uwo bita Zikonke n'uwo bita Fisi n'uwo bita Rwamanwa banyiciye bosi wanjye nago yari kuducika kuko impamvu atari kuducika byabaye abantu bahari sibyo acunze asohotse ahita afata supaguru umva igihe cyose uwo mushoferi yarwaye sibyo ureya mutipe bamucirura umukwiriye kuko ntago ari umuntu w'umugabo ibaza umuntu muri gusangira afashe supaguru ayimennye mu nzoga umuntu w'umugabo araroga gute yapfuye ari kumuvuga niwe nawe bari gusangira ari kuvuga amazina ye ariko subwo ngubwo wowe nawe ufite ubwenge buzima sibyo katuvugisha ukuri si ufite ubwenge buzima si utekereza ngubu ngubu turi kumwe gutya sibyo nje nkakwisitazaho wamenya ko ari njye ntago wamenya ko ari njyewe twahuye bamufatiya aranya kwa Mutangana yari ya Nyabugogo aho dukorera nta mugaba uroga ikihamya kuko yamwishe nta mugaba uroga iki bari bazi uko ari inchuti ye babona atetse munda bose bakagenda bakamuta bakirukanga kandi bari basanzwe bazi ko ari inchuti baraba mugira ishari yaramaze kwishyira akamodoka ke amaze kuyishyura asigaje amezi make bo bagize ishari baramuhamagara ati vaye dusangira akantu mu gusangira bari bamwiteguye bari kunywa inzoga yitwa King bamenamo supaguru mu kumenamo supaguru yahise aribwa mu nda umwe yanyuze mu gikari undi aca ku irembo bariruka abahageze mbere yapfuye arimo aravuga abo basangiye byamenyekanye nyuma bagiye muri byinshi bimenyekana nyuma birangira apfuye ariko yapfuye avuga iki abo basangiye agarutse ubu ngubu zino saha arimo aritembereza abona ko byarangiye abo uwo mubosi yakoreshaga bahise bamufata wamuroze umubafatanyacyaha yari we wambere ariwo kuvugana nawe kuri telefoni ari no kumuhamagara no guhuza nawe kugira ngo bamubone neza uriya niwe ufashwe ubwo ni ukuvuga ngo tumubonye nawe aramangamanga gutya kwepfa ariko amaraso ntawe urabizi ntawe ajya ahagarara hamwe ndavuga ati jya kuyiseta aho yakoreye ibintu abantu barakuzi n'ubundi warabuze twagushaka turakubura ubwira abantu wake n'abantu babazi uvuga icyo wamuhoye tukivugana nawe ahita yirukanka ariruka niko kumufatira kwa Mutanga bakomeza bagaragaza ko inzego z'umutekano zitaza kuhagoboka nabo bari kumufata bakamwica bamukatira umukwiriye wenda burundu wenda kuko nta mugabo burundu wenda uriya mugabo ni umugome yatwiciye boti wacu bamutuhereje tumukorera ikimukwiriye yuko yishe umuntu amuhora bushe kandi na shede ariko umujije sheteje kandi yaramukoreraga kandi amuhagana shete akahahira abana beye kati yamwite yamutesha n'abana n'umukazi naye ko mumutuhe tumwite cyangwa mumwite re abagomba gupfa kubera aba yarakoze nawe yarishe umuntu ntago ibyo yakoze ntago aribyo ntago bikwiye abagomba gupfa nawe ikintu twari gukora twebwe natwe abashinzwe umutekano batahagera twebwe twari kumuhana kubera yuko iri tegeko mu Rwanda ntari haba byo kuroga umuntu ngo anagaragare agarukana twiyereke mu maso yiwe turamutse tumubonye tukamubabarira neje mu gitoro n'abandi babigira akamenyero ahubwo twebwe twashatse kumuhana abashinzwe umutekano baramudukiza ariko bibaye amahoro bamujyane bamubaze ibyo agomba kubazwa bamuhane bakoreshe amategeko ashoboka bamuhane bakurikirane ayo mategeko hari n'abandi babiri batari baboneka ariko turabizi neza ko bazaboneka hari abandi babiri bari kumwe nabo tuzabafata uko tugifite bose kubera ko dukorana ku isetano kwa fokasi ajya gupfa nyakwigendera yagiye avuga bamwishe navuga ati jya mu nda harimo arandya amara yafatanye nk'uko uyu nguyu tumufashe n'abandi bari kwe nabo tuzabafata umugore wa nyakwigendera ariwe Uwimana Clementine niwe akomeza asobanura iby'iki kibazo ndetse agashimangira uburozi bwahawe umugabo we ukuntu byagenze umugabo wanjye yatashye ari nka saa kumi n'ebyiri igena n'indi nyabwoko arambwira ati mama yita igihe ndizamukiye ndabwira nti izamukire nanjye ndaje arataha ageze muri Nyanza arampamagara arambwira ati rero hari abantu turi kumwe ndaza mu kanya
ndabwo nta kibazo uko yaratuwambira umva nyine kwa ubwo ari abantu biwe n'inshutize sayine ziragera ndamuhamagara arambira ati ndaje none handi kumuhamagara numva umva amajwi abagabo aravuze ngo ariko se ngo umwihore ubise ngo kuko ngo ugiye kujya utegekwa n'umugore arambira ati hoya aratamuha mugiye ati ndaje satani n'igice ziragera ndongera ndamuhamagara arambira ati humura ndaje ariko urumva kuko buriya bari bamwiteguye kumwitegura rero ntibari gutuma ataha ngenda ryama ndasinzira nagiye kumva numva saa kumi n'imwe telefone irampamagaye ati ni wowe mugore wangire ati yego manuka dusanga hanaha ameze nabi ari gutaka mu nda nahise manuka niruka ndagenda musanga aho bambwiye nuvuga ngo bari bamujyanye ahantu mu gahegeni mu kantu k'akabari kuduhegeni ubundi akunda kwinywera kari agakambuca bita mbanira mageze nsanga bamuhaye n'amakara nsanga yarutse ariko mpasanga nyirakabari n'undi umwe bita sikoke ari we bari kumwe yitwa ngire ntiri defense noneho mbaza uwo nyirakabari ndamubwira nti none se wa mudamu nibyo umugabo wanjye aranywa ariko mu buzima bwe ntajya aruka ikindi ntago ajya arwara mu nda uyu mugabo ntagira ikibazo abantu bari kumwe urabanyereka ati ndabakwereka bose aho baba ndahazi nahise mujyana kwa muganga nahamagaye n'abanyerondo nibo bamunjyaniye ibimenyetso byo kwa muganga bigaragaza ko yazize ikinone kuko yatakaga mu nda cyane naragenda ababwira nti uyu muntu ngewe ndakeka nagiye ku ivuriro riri hafi kuko yaratakaga cyane sinari kumugeza kure arambwira noneho ndababwira nti ngewe ndakeka ko babamuhaye aside nirinde guhitamo mutera inshinge zizirana n'uburozi ati yego baragerageje bamutera imiti ijyanye n'ibimenyetso bya aside bamaze kuyimutera asa nk'utujemo gake bama n'iyindi miti nka saa sita ndamutahana nagiye atigenza mutahana yigenza tugera mu rugo bari bambwiye ngo mutekere igikoma bari cyanywa igikoma ndagiteka aranywa ukanywaruka nkabona atangiye koroherwa ndavuga nti umuri uri bukire nibikomeza kwanga turaza no gusubira ku rindi vuriro akimara gupfa noneho wigeze ujya gukoresha autopsy kugira ngo hamenyekane icyamwishe akimara gupfa urumva ko yaguye mu rugo kuko yapfuye turi kuvugana mbona yorohewe yapfuye mu masaha atanu z'ijoro njyewe nari njyenyine uretse abantu duturanye mu gipangu nibo nahise mpamagara ndababwira nti ngize ibyago umugabo wanjye arapfuye noneho baravuga ati mpamvisha we nta n'uguze umuntu wapfuye ubwo ntago arapfa baraza biruka baraza barareba basanga byarangiye nahise nshakisha ukuntu mbona imodoka ndavuga nti ntago naraza umugabo wanjye hano yapfuye nta n'ubwo namujyana mu gitondo abantu banshungereye reka nshake imodoka mujyane muri moroge nshake imodoka mujyana muri moroge Kacyiru mujyanye bukeye ngiye kubikoresha banshi ibihumbi magana arindwi na magana arindwi na cumi n'umunani ndababwira ntayo mfite se nta kuntu mwangabanyiriza mukanca makeya mukayashakira ikihishe umugabo wanjye atamake nayo ngayo ati keretse umurenge ugufashije bahamagara mudugudu kuko nawe nari nabimubwiye aravuga ati umurenge ntiwamufasha ubwo nibagende bajye kumushyingura mbura ubushobozi ariko ikigaragara cyo abo barimo basangira uwo nyirakabari nawe arabazi nicyo ukeka cyaba cyaratumye bamwica nta muntu yagiranaga nawe ibibazo yari umuntu wibereyeho witonda nta muntu yagiranaga nawe ibibazo niyo wabaza muri karitsiye nta muntu yagirana nawe ikibazo imodoka nyine irahari wenda niba ari ishyari baba baramugiriye bakavuga ati arazamutse reka tumukureho ntabwo mbese kuri ubu urasaba icyo urabona akagombye gukora iki muri rusange muri rusange agenda asabwa yuko abanyiciye banyiciye umugabo antanya abana batanu kandi bose ni batoya cyane babiryozwa muri rusange agenda asabwa yuko abanyiciye umugabo babiryozwa
ni mu gihe twashatse kuvugisha ofisi ntibyadushobokera dore ko yari yamaze gutabwa muri yombi n'inzego z'umutekano w'umurenge wa Muhima ndetse tugerageza no kuvugisha ubuyobozi kuri iki kibazo ntibyadushobokera gusaba abaturage kugeza ubwo twakubukaga kuri uyu murenge wa Muhima bari bakirindiriye ko ofisi yarekurwa n'inzego z'umutekano ngo maze bakamugirira nabi Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge.